twongeye kubasuhuza mwebwe abakurikirana channel yacu Zakari TV. Turabashuhuje bari mu Rwanda, Canada, Amerika n'ahandi hose. Imana nibaha umugisha. Kandi nshuje na madamu wanjye nkunda cyane, nawe ndamushuhuje. Imana ni mu mugisha. Abana banjye ntabwo nabibagirwa, nkunda cyane, nabo ndabashuhuje kandi Imana ibaha umugisha. Bene data, nshuti z'umusaraba nkunda, nifuje ko twongera kuganira ku ijambo ry'Imana, tubahesha umugisha ku baryizera. Imana ishimwe. Turabakunda kandi twizeye ko muzajya mukomeza kudutera inkunga muganira natwe. Imana ibaha umugisha. Twiringiye kandi ko Umwami Imana azakomeza agenda dushoboza kubwira ijambo ry'Imana riduha impinduka mu buzima no mu mibereho, cyane cyane dutumbire kugana mu ijuru kubw'ubugingo. Imana iduhana umugisha. Kadusenga Imana. Mwami Imana yacu kandi Imana igira neza, Imana idukunda, turagushimiye kuko ubuntu bwawe n'urukundo rwawe. Hari byinshi bituma tugushima, n'imirimo myiza ugenda udukorera, kuko ugenda uturinda ukarinda bene data abari mu gihugu, abari inyuma y'igihugu, Amerika, Uganda, Canada no mu yandi mahanga yose. Turagushimiye ko ugenda uturindira igihugu tukabona neza yawe n'ubuntu bwawe, kandi imbabazi zawe zikurukira mu gihugu cyacu. Ishimwe ryawe nirihabwe icyubahiro. Mwami Imana yacu rero nyemerera tukugireho umugisha kubwira ijambo, duce bugufi ukirwe hejuru, kandi turakwinginze kugira ngo nyakubahwa Imana ikomeye cyane kubwira ijambo ubanze utweze n'imitima yacu yeze. Abagiye gukurikiranira ijambo nabo beze, kugira ngo rigire umumaro mu mitima yacu, rigiye kwinjira mu gutwi ngo risohokere mu kundi, ahubwo imbabazi zawe n'urukundo rwawe bibane natwe. Imana iduhane umugisha. Dukomereze amaboko n'udukureho amaboko, kandi uturindane n'abawe bose. Mwami turasenze kugira ngo kubwira ijambo hagire imbohe zibohoka, abarwayi bakire, kandi tubone gukomera kwawe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ngaho bana natwe rero dutangiye, kandi usozanye natwe, tuvuge gukomera kwawe n'ubuntu bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Ntangiye mbabwira ko nitwa Nkundukozera Alex. Ndi umugabo, mfite umudamu n'abana nk'uko natangiye mbasuhuza. Urumva ko ndi umuntu w'umugabo ukuze. Imana ishimwe. Nifuje kubana namwe muri uyu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, kandi ijambo numva ryo kudukomeza, riduteramo imbaraga ryo gukomera. Imana ishimwe cyane. Nasomye ijambo rirambwira ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashika kunyeganyega, ahubwo uhamya iteka nk'uko imisozi gusa Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu. Imana ishimwe cyane. Dushimiye Imana ko Imana igize ikatugota, ikaturinda, ikabana natwe ku manywa na nijoro. Imana ishimwe. Ikaturengera ntidukureho amaboko. Imana ishimwe cyane. Abo yarinze muyihe icyubahiro kuko yakoze iby'ubutwari. Hari abo yarindiye mu gihugu cy'u Rwanda, hari abo yarinze impanuka, hari abo yarindiye hanze y'igihugu byari bikomeye, hari abo yarindiye mu mato agenda mu mazi. Hari ibintu byinshi Imana iba yakoze bituma dushimira Imana, tukavuga ngo Mwami Imana warakoze, nuhabwe icyubahiro. Turagushimira. Ishimwe ni iryawe. Bakumbuje, Imana ishimwe cyane, bakumbuje kumva ijambo muri ino minsi ribohora, rikadukuraho ingoyi z'umwanzi. Iri jambo ryabohoye Petero ari mu nzu y'imbohe, rimukura ahantu hakomeye, ubwo Herode yari yafashe umwanzuro wo kumuhitana, wo kumwica, akamugira igitambo cy'iminsi mikuru. Ariko Imana irangije iramurengera, imusohora mu nzu y'imbohe, yohereje marayika wayo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Turashima Imana ko yaturokoye urupfu rukomeye cyane, twari abo kwibagirana, ariko Imana yabanye natwe. Haleluya. Yaturinze mu bihe bikomeye, abanzi benda kutumira bunguri baduhiga bukwabi, ariko Imana ishimwe cyane ko yaturinze. Yigeze ibwira Dawidi, aramubwira ngo Dawidi, ingabo 1000 zizagwa imbere yawe. Ntabwo yigeze ibwira ko zizamufata. Iravuga ngo nzabana nawe. Aba nabiringiye Uwiteka, babana n'Imana yacu. Imana ishimwe cyane. Naje mbazaniye ijambo rivuga ngo twe guhindurwa n'ibihe. Imana ishimwe. Twe guhindurwa n'ibihe ni ijambo nabazaniye muri iki gihe cy'iminsi ikomeye. Imana ishimwe cyane. Amahanga yavuze ngo twe gucogozwa n'incamugongo, ahubwo abazi Imana yabo
bazakomera, hanyuma nibamara gukomera bakora ubutwari. Tugiye gukurikirana abagabo babaye intwari muri uru rugendo, ntibigeze bacogora, ahubwo babaye intwari mu gihe gikwiye no mu kidakwiye. Bivuze ngo nawe nanjye dukwiye kuba intwari mu gihe gikwiye no mu gihe kidakwiye. Imana ishimwe cyane. Nifuje ko dusomana amagambo tugiye gusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli ku gice cyaho cya 3 umurongo waho wa 28. Dusoma aya magambo igice cyaho cya 3 umurongo waho wa 28. Haravuze ngo umwami ahimbaza Imana ya ba Saduraka. Nebukadinezari aravuga ati Imana ya Saduraka na Mishake na Abedinego ishimwe, niyo yohereje marayika wayo ikiza abagaragu bayo bayiringiye, kuko bigurukije ijambo ry'umwami bagahara amagara yabo kugira ngo batagira indi mana yose bakorera cyangwa basenga itari Imana yabo. Nicyo cyatumye nca iteka kugira ngo umuntu wese wo mu moko yose y'indimi zitari zimwe uzavuga nabi Imana ya Saduraka na Meshake na Abedinego azatemagurwe, kandi urugo rwe ruzahindurwe nk'icyavu, kuko ari nta yindi mana ibasha gukiza bene aka kageni. Amen. Dusimbuke tujye mu gitabo cy'umuhanuzi n'ubundi Daniyeli ku gice cyaho cya 6 ku murongo waho 26. Hari amagambo avuga ngo umwami Dariyo aherako yandikira abantu b'amoko yose y'indimi zitari zimwe batuye mu isi yose ati amahoro agwire muri mwe. Shyizeho itegeko ngo abantu bo mu butware bwose bwo mu gihugu cyanjye bajye bubaha Imana ya Daniyeli, bahindire imishyitsi imbere yayo, kuko ariyo Mana nzima ihoraho iteka ryose. Ubwami bwayo ntibuzasimburwa, kandi ubutegetsi bwayo buzageza ku mperuka. Niyo ikora igakiza, ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi, kandi niyo yakijije Daniyeli inzara z'intare. Amen. Dusoreze kuri iri jambo tugiye gusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo, ibice byaho 2, turahera ku murongo wa 3. Hari amagambo avuga ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubugingo ngo abe akinejeje wamwandikiye ubusirikare. Kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu mikino ntahabwa ikamba keretse arushanijwe nk'uko bitegetswe. Umuhinzi yahinga niwe ukwiriye kubanza kwenda ku mbuto. Zirikana ibyo mvuze, kuko umwami wacu azaguha ubwenge muri byose. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana iduhane umugisha. Ndumva dufite byinshi byo gushima Imana, bituma tuzirikana ijambo rikomeye cyane tugiye kwigaho. Hari ikidutera kuba twakorera uyu mwami n'ineza baratugiriye. Imana ishimwe. Hari uburyo umuntu akorera Imana ariko agakorera Imana adasobanukiwe Imana akorera. Imana ishimwe. Iki ni kimwe umuntu abamo kikamubera iyobera, yagera imbere gatoya aho rukomeye yarangiza akagwa. Imana ishimwe cyane. Ariko twebwe abiringiye Uwiteka dukomeje mu rugendo kandi twumva dushikama. Nakubwira ngo nawe shikama. Imana ishimwe cyane. Ukomere ku mwami, kuko uyu mugabo uwamukoreye ntajya akorwa n'isera, bagakora ibyo gukiranuka, bagashaka mu maso he ubudasiba. Imana ishimwe cyane. Nasomye ijambo riramubwira ngo abamushakana umwete bose bazamubona. Icyambere ubukire, icyubahiro biriwe. Amen. Ibi ni bimwe mu bintu by'ingenzi bituma dukorera uyu mwami kandi dushikama. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Nasomye ijambo riramubwira ngo hahirwa b'imitima iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bishatse kuvuga ngo abiringiye Uwiteka, Zaburi 25
bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashika kunyeganyezwa, ahubwo uhamye iteka ryose. Nk'uko imisozi igose Yerusalemu, niko n'Uwiteka agota abantu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hari igihe mba numva mfite ibyiringiro bintera kunesha, kandi nkumva ngomba gushikama. Ari igihe uwitwa Pawulo na Sila bashikamye ku mwami, baramukorera kandi bumva nta nubwo babafite, bagira ibyiringiro. Ndagusabira ngo nawe ugire ibyiringiro kandi bumva bashaka kunesha isi na Satani. Imana ishimwe cyane. Amen. Muri ibyo uzuvuka mvuga ngo ibihe nsenga Uwiteka bintarura mu mpagarara, ngo binyigizaho datari muganye ibyo nyimye byose. Mu bihe by'umubabaro binkumuriza umutima, narangiza agatsinda ubukana bw'umwanzi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Nubwo umwanzi ahagurukira kuturwana, ariko ndakomeje mu rugendo. Niko muri ibyo 1:8 yaririmbye aravuga ngo ngende umukristo nzahora ndi we. Imana ishimwe cyane. Mu bihe byose kugeza ku gupfa yabaga afite ibyiringiro bimutera kumva akomeje guhamya Imana, akumva nubwo intambara zaza atacogora. Imana ishimwe cyane. Akumva afite ibyiringiro byo gukomeza urugendo, akumva arashaka gukorera Imana uko bikwiriye. Imana ishimwe cyane. Nanjye umwami Imana ankomereza umutima kugira ngo mbashe gukorera umwami wanjye uko bikwiriye. Imana ishimwe cyane. Icyama nawe aho uri hose ukumva ufite ishyaka n'umwete byo gukorera Imana no kugira umwete wo kumva wiringiye Uwiteka Imana yacu. Imana nishimwe cyane kuko iyo ukoreye Imana ntabwo ijya igukoza isoni, ikurinda mu majya no mu maza, igendana nawe. Yagendanye n'umugabo Enoke, barabana mu rugendo, agira ibyiringiro imyaka 300. Imana iranezerwa kuko yagendanaga nawe. Nawe ndakwinginze ngo ugire ishyaka n'umwete byo gusobanukirwa Imana twahisemo gukorera. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hari igihe mba numva ngakumbura abacu ba kera bajyaga bagira ishyaka, bagakumbura gakondo, bakavuga ngo uko biri. Imana ishimwe cyane. Ngo bareba mu isi bagasanga isi iraremereye, aho ni mu Baheburayo, bakabona hari ibintu bigenda bibarushye. Bareba imbere bakabona hari intambara, bareba inyuma bakabona babugarijwe, ngo bagatumbira ariko bakajya mu myerekwa, ngo bakabireba ibintu byasezeranyijwe, ngo barangiza bagahindukira bakavuga ngo ariko mu isi turi abashyitsi n'abimukira, ariko iwacu ni mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Aba ni abaga bafite ibyiringiro kandi babaga biringiye Uwiteka, bumvaga bashaka kumukorera. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ariko noneho uyu munsi wa none dukwiye kuba abana b'Imana kuko bisumba byose, tugakorera Imana tudatinya, dushize ubwoba, cyane cyane ko tugeze mu gihe cy'isi. Imana ishimwe cyane. Tugeze mu gihe kiruhije abagenzi, tugeze mu gihe kigoye abagenzi, ariko hahirwa abakomerera mu mwami bakagira ibyiringiro. Kuko muri ibi byigeze avuga ngo naho ndiho naho napfa nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Uyu muntu twinjije 1:8 yarabirimbye, ariko yari ari mu ntambara itamworoheye, ariko akomera ku rugamba, arwana ishyaka ry'ibyiza, aravuga ngo uko biri. Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo ndumva ngewe nshaka gukurikira Imana, aravuga ngo ndumva ashaka kuyikorera, aravuga ngo ndumva nkomeje, aravuga ngo uko biri kose baramurwanya, abamutekereza, ariko aravuga ngo uko ndi kose maze nintumirwa ngiye gupfa nzagira ibyishimo bitavugwa, nzagira ihirwe ngize mu ijuru. Imana muduhangije. Yabaga afite ibyiringiro muvandi, yabaga akomeye Imana, yabaga afite imbaraga z'amasengesho byamuteraga kunesha, kandi yari afite intumbero, yari afite icyerekezo kimuganisha mu bwami bwo mu ijuru. Niyo mpamvu intambara zazaga ntiyigera agira ubwoba, akumva arashikamye. Niyo mpamvu bamuhigaga akavuga gukora rwose, niyo mpamvu ariko akavuga ngo ndumva nkomeje mu rugendo rwanjye. Arangije avuga ngo ibyino mu isi nabihinye, sigaye nifuza ibyo mu ijuru. Imana iduhane umugisha. Imana ishimwe. Nanjye ngukumbuje ubwami bw'Imana kandi ngukumbuje kugira ibyiringiro. Imana ishimwe cyane. Cyo kwizera guhamye, kwizera gushikamye, kwizera kudahindurwa n'ibihe. Kwizera ntabwo dukwiye guhindurwa n'ibihe, ahubwo dukwiye guhindura ibihe. Imana ishimwe. Natangiye mvuga ku bagabo bitwa Daniel, Saduraka, Meshaki na Abedenego. Ni abagabo natindaho cyane. Abagabo baranyigisha kuko njya ntekereza ubutwari bagize
bumva bashatse gushikama ku Mana kuko bari barasobanukiwe Imana basenga bakayihagararaho no mu gihe gikomeye. Kuko aba bagabo iyo batekerejeho ngo ni abagabo bari bari ahantu hakomeye, bari babatwaye bunyago babajyanye mu gihugu cy'i Babuloni, kandi bari batwawe n'umwami w'igihangange kuko yari amaze gusenya igihugu cyabo kandi bishingiye ku ijambo Imana yavuze. Hanyuma uyu mwami cyari cyatumye twaba abagabo nuko ngo yari abakeneye nk'abagabo b'abanyabwenge. Imana ishimwe, kubera ko yashakaga kubabyaza umusaruro ngo ariko ngo baragenda bagera i Babuloni kuko bari batwaye nk'abantu bazasesengura ibintu byose bivutse i Babuloni. Harimo abantu bagendaga bakagaragara nk'igice cy'abakonikoni, abandi bakagaragara nk'abanyabwenge, harimo n'abashaka kwerekana ibintu bigize gute bihishwe. Igihe kimwe umwami akora akantu kamwe gakomeye. Imana ishimwe, ngo abazi ikigirwamana agishyira mu kibaya cyitwa Dura, cyari ikibaya kinini cyane abantu bashobora guhagararamo ngo bose bakaramya icyo kigirwamana. Kandi wibuke ko abagabo Saduraka na Meshaki na Abedenego bari bari ibwami hari hegere, kuko batabazwi ibwami ntabwo bari gutumirwa cyangwa bamenyekana. Imana ishimwe cyane, nta nubwo bari kubarega ku mwami kuko bishoboka niba hari undi muyuda wigeze akora ikosa ntabwo yigeze ajya kuregwa ku mwami. Bishoboka kuba baramureze kuri mudugudu, bishoboka kuba baramureze ku muyobozi w'umurenge cyangwa se muri ribu, ariko aba bagabo bo babareze ibwami. Kubera iyihe mpamvu rero? Ngo babahagaritse imbere y'ikigirwamana cyabo, ngo hanyuma bavuza impanda kugira ngo abantu bose bubararire iki kigirwamana. Ariko Saduraka na Meshaki na Abedenego, abagabo nkunda cyane, bakomera ku Mana yabo. Muri ibi byose umwuka avuga ngo Abaheburayo bakomera ku Mana yabo. Bivuze ko aba bagabo bavanye Imana yabo bamenye, iyo bari babitse mu mitima ntabwo ariyo basakishaga, nta nubwo ariyo bari barasesenguye, barasoma basobanukirwa Imana iyo ariyo, baravuga ngo naho twapfa tuzagukorera, none mu ntambara tuzagukorera. Bakira ibyiringiro, bambara imbaraga, baravuga ngo uko biri kose dufite ibyiringiro byo gukorera umwami Yesu. Imana ishimwe. Umwami abatumizaho ngo abandi bo barayibo banga kubarara, inkuru zirihuta, bahita babatangira ikirego, baravuga ngo aba bagabo banze gukorera Imana ya nyakubahwa. Imana ishimwe cyane, haleluya. Turi ku ijambo rivuga ngo mwe guhindurwa n'ibihe, kuko aba bagabo ntabwo bigeze bahindurwa nuko i Babuloni hatari iwabo. Bari abanyagano ariko baranga, baravuga ngo nubwo turi hano turi abanyagano tukaba twaratwaye bunyago, ntabwo tuzava ku Mana yacu ya Isirayeli. Iyo twamenye tukayikorera ntituzigera tuyivaho kuko dukomeje ibyiringiro byo kuyiringira. Imana ishimwe, haleluya. Bakomera ku Mana. Muri ringi yigeze aririmba aravuga ngo Abaheburayo bakomera ku Mana yabo. Bishatse kuvuga ngo bari barasobanukiwe Imana, barayisesengura. Bageze i Babuloni, ahagaha basanga ni wabo w'ibigirwamana, ni ibindi bintu baramya, bituma aba bagabo bavuga ngo uko biri kose tugomba gukorera umwami Yesu, tukamwiringira, tukamuhanga amaso kuko ari umwami wacu. Imana ishimwe cyangwa tukamuhanga amaso. Umwami atanga itegeko ngo bavuze ibintu bikomeye cyane, ngo bamaze kubivuza avuga ngo nimwubarare. Saduraka na Meshaki na Abedenego basuzugura itegeko ry'umwami, banga kubarara. Impamvu ni iyihe rero? Impamvu banze kubararira ibigirwamana ni uko bari bazi neza ko Imana yari iri hejuru y'abami n'ibikomangoma. Bari bafite ibyiringiro, bavuga ngo Imana twahisemo tukayikorera niyo tugomba gukorera ku manywa na nijoro. Niyo mpamvu bahise bavuga ngo twebwe ntabwo twareka Imana yacu. Imana ishimwe cyane. Ariko ikibabaje muri ino minsi ni uko abantu benshi dukorera Imana duhindurwa n'ibihe. Imana ishimwe cyane. Twigeze turi mu ndimi uvuga ngo Satani aranyanyagiza, mwirinde gutoragura. Imana ishimwe cyane. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo abo muri ino minsi iyo Imana bakuye ahantu bari bagerageza guhita bajyana n'igihe bagezemo, ariko bakibagirwa Imana, bakibagirwa kondisiyo z'Imana, bakibagirwa icyo Imana yavuganye nabo. Ariko Imana ishimwe, harimo abantu bagikurikiranye umugambi w'Imana. Ariko nari ndi kumubwira ngo abari guhindurwa n'ibihe mwitonde, mugarukire umwami Yesu. Imana ishimwe cyane. Aba bagabo bahamije Imana mu gihe kitari cyo kuyihamya, bakoreye Imana mu gihe kitari cyo kuyikorera, bakoreye Imana mu gihe cy'intambara, bakoreye Imana mu gihe cy'imvura, ntabwo bigeze bacogozwa n'incamugongo. Imana ishimwe cyane. Bakomeje kwiringira kandi bakomeza kwizera, nubwo aho bari bangajyano, ntabwo bigeze bacika intege ngo bavuge ko Imana yacu ntabwo ihari. Iyo bidahari tuba twaragize gute? Tuba twarageze aha. Ariko ikibabaje nuko abantu bari kwirengagiza. Imana ishimwe cyane, haleluya.
bari kwirengagiza Imana. Abantu bo muri ino minsi bari kwimura Imana kubera ibihe. Iki gituma tunakuvuga. Umuntu asigaye yikanga gatoya, yabona hari ikintu Imana ikizemo, agahita avuga ngo noneho ngomba kujyana n'igihe, ngomba kwambara gutya, ngomba kugenda gutya, turi muri visiyo. Ariko ku mukristo mwiza wubaha Imana ntabwo ahindurwa n'ibihe. Nimba hari ahantu Imana yigeze kuhamagarira cyagiye uri gusenga mu butayu, urimo upfuka mumerewe nabi, utagira n'umwenda wo kwambara, utagira inkweto zo kwambara, ntabwo ugiye guhindurwa n'ibihe bya none, ukimura Imana, warangiza ukibuka ibigirwamana. Imana ishimwe cyane. Bishatse kuvuga ngo hari igihe wajya gusenga Imana ikakubwira ngo numara kurya ugahaga ntuzibagirwe, ariko none ubonye bije wibagirwa Imana, uhita ubona ukwiye kujyana n'igihe, kubera ko ibihe nyine birimo biraguhindura. Ariko ntabwo wari ukwiye kuba uri guhindurwa n'ibihe, ahubwo ukwiye guhindura ibihe. Aho ugeze ukahindura. Aba bagabo bagerageje guhindura aho bari bageze, ntabwo ibihe byabo byabahinduye. Bishoboka ko iyo kuko itegeko ryari twanze umwami bagombaga kubara, kuko itegeko ry'umwami ntirivuguruzwa, barangiza bakabiramya. Ariko banga guhindurwa n'ibihe, baravuga ngo ntabwo twigeze turamya ibigirwamana, ahubwo twasenze Imana yacu yo mu ijuru, niyo twamenye. Niyo mpamvu nubwo tugeze aha bikwiye ko twitanga, ntiduhindurwe n'ino minsi mibi. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Abagabo barakomera, umwami aravuga ngo nimubarare, abandi barubarara basigara bahagaze, raporo zijya kubarega. Umwami aragarakora aravuga ngo yemwe Saduraka, Meshaki na Abedenego, ninde babwiye kwica itegeko ry'umwami? Baramubwira ngo twe ntabwo twubararira ibigirwamana. Umwami aravuga ngo nimwongera kumva amabubura n'amakondera, mubararira ikigirwamana cyanjye nabaye, naho nimutabikora ndabahitana. Abagabo baranga ngo barongera mu mbabura n'amakondera biravuze. Saduraka, Meshaki na Abedenego bahagarara kigabari, banga kubarara. Imana ishimwe cyane. Mwamaraga ukavuga ngo ninde wigeze avugana namwe akababwira ko muri buve mu maboko yanyu? Ati ndabahita, ndareba iyo Mana iri bubankure mu maboko. Baramusubiza ngo Imana yacu. Imana ishimwe cyane. Barahamya. Nawe ujya uhamya. Barahamya ngo Imana yacu ibasha kudukiza. Imana ishimwe. Haleluya. Imana yacu ibasha kudukiza, nitwigere twubararira ikigirwamana cye. Kandi bongera injira ngo nahitadukiza ntabwo turi bucyubararire. Imana ishimwe cyane. Umwami atanga itegeko rivuze ngo mucane itanura mugihe nyigeze ishuza. Abagabo ntibagira ubwoba. Ukurikiranye iki kiganiro cyangwa ukurikiranye izi nkuru, nubwo iki kiganiro cyakozwe cyangwa se nubwo habayeho gutya, ariko ndagira ngo itangazo rikubwira ngo aba bagabo ntabwo babuze gucana itanura, babanje kubambika iminyururu ngo babashyire muri gereza. Imana ishimwe cyane. Bishatse kuvuga ngo bahise babatereka muri gereza, babambika amapingu kandi barabarindisha cyane, n'inkoni ntabwo zabuze kuko basuzuguye itegeko ry'umwami. Icyo gihe bakubitaga imiko. Imana ishimwe cyane. Ariko barakomera ku Mana, bakomera ku Mana mu bihe bibi, barakomera ntibigera bagira ubwoba, bahagarara kigabo. Imana ishimwe cyane. Ariko twebwe ino minsi duhindurwa n'ibihe, we turikanga akantu gato kakaduhindura, twareba ibiza bikaduhindura. Ariko ntabwo dukwiye guhindurwa n'ibihe, ahubwo dukwiye kuba abana b'isumba byose, tugasenga Imana tuzi. Nasomye ngo igihe kirageze ngo abasenga Data bamusenge mu kuri no mu mwuka. Iki ni cyo gihe cyo gusenga Data mu kuri no mu mwuka. Ese ko igihe cyaba gisohoye, cyangwa se ngo abakristo bageragezwe koko by'ukuri, aho tuzabona, aho tuzahamya, aho igihe gisohoye ngo ntuzajya uvuga ubutumwa bw'ukuri ujye muri gereza, aho uzabishobora guhamya cyangwa uzagira ubwoba. Imana ishimwe. Ariko igihe turimo tujyamo ni igihe gikomeye, kandi ni igihe kirimo kireba itorero, ni igihe kirimo kireba bahisemo gukora Kristo. Aho gaho uzashobora guhamya iminsi mibi kugezeho. Shaka igituma uhamya, usenga Imana iguha imbaraga, kuko aba bagabo bari bafite kwizera kandi bari bafite imbaraga. Ntabwo bigeze batakaza ibihe byabo byo gusenga, bahoraga bashikamye bumva bashaka gukorera Imana koko. Imana ishimwe. Nawe aba bagabo ngo bacanye itanura, barindiye babazana baryanyegeza inshuro 7, barabazana bajugunyamo. Uyu muriro ukuntu wari ufite imbaraga, ngo ibirimi by'umuriro byahise bikura, bari babafashe abasore b'imbaraga, birabicaga abagabo bahita binjira mu muriro. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Umuriro urimo uno munsi cyangwa se umuriro ushobora kumunda ni intambara ufite. Ndi kuganira n'abahanuzi cyane muri no minsi,
barangiza bakambwira bati ariko izi ntambara aho Imana yacu iracyahari, kuki sidahari? Iracyahari. Yabwiye Mose ngo nitwa ndiho kandi nzahoraho, Imana ishimwe cyane. Abantu barahinduka ariko Imana ntigihinduka, iracyari ya Mana. Nubwo uri kugeragezwa ukaba uri ku munzani, ariko komera ku Mana yawe, wicogora gucogozwa n'icamugongo. Aho uri hose, aho uri, wigira ubwoba ngo wumve ufite igishyika. Komera ku Mana yawe, Imana yacu iracyariho kandi iracyakora, ntabwo irigerereka, nta nubwo yigeze yibagirwa abantu bayiteka. Yita ku batagira shinge na rugero, idasuzuguye gusenga kwabo. Imana iduhane umugisha. Aha mu muriro niho aba bagabo baboneye Imana. Hari ibintu bibiri nakubwira, harimo kubonera Imana mu ntambara, mu bigeragezo, mu bikugerageza, mu bingerageza, aho ngaho ukabona Imana. Imana ishimwe. Haranira kuboneka mu maso y'Imana kurusha kuboneka mu maso y'abana b'abantu. Ikimbabaza muri ino minsi nuko turi gusenga Imana dushaka kuboneka mu maso y'abantu. Umwuka w'Uwiteka ukatuvaho, akatuzaho umwuka mubi, bigatuma duhinduka abahanuzi b'Bayali. Kandi twagakwiye guhinduka abahanuzi bakorera Imana koko by'ukuri, tugahinduka abatambyi bakorera Imana koko by'ukuri. Ariko ikintu gitangaje, usigaye ureba umutambyi, wamureba ukabona ibihe byaramuhinduye. Kandi Bibiliya dusomye biratubwira ngo umutambyi mwiza, Pawulo yandika avuga ngo umutambyi mwiza cyangwa se umuntu wo kwimikishwa mu karambiko y'ibiganza ni umuntu ufite urugo rushima Imana. Ariko ukabona umuntu muri umutambyi, ariko wajya kubona ukabona umugore we reka da, hari mu myambarire wapi, hari mu mitambukire wapi, wajya kubona ukabona reka cyose uyu ni umugore w'umutambyi, arimo arabwiriza icyo abandi bagore. Cya kabiri, ukabona umutambyi watambye muri iyo minsi, ukabona batandukanye n'abagore, akavuga ngo umugore wanjye afite impamvu runaka, ukabona barashwanye, yagiye gushaka undi mugore. Bikwiriye umutambyi w'Uwiteka. Ni ukubera iki? Ni uko bahinduwe n'ibihe, bageze i Kanani bibagirwa icyo Imana yavuganye nabo, barangije bahindurwa n'ibihe, bariye ku nzabibu bumvise ziryoshye, bigumira iyo ngiyo, ariko bibagirwa Imana babanye nayo mu butayu ngo bakomeze bayikorere, ahubwo barayimura, bituma bimika ibigirwamana. Niyo mpamvu bagezeyo bahindurwa n'ibihe. Kanani ni mu butabazi mu gihe cya none, naho Imana yagushyize, yagukuye aho wari uri cya gihe utabonaga ibyo kurya, ikwicaza mu modoka. Imana ishimwe, ikwicaza mu nzu nziza, wicara mu bisubizo, ikwicaza mu iduka byari byaranze, igusumbisha imiryango nk'uko yabikubwiye, ariko urangije urarya uribagiwe. Ni ukubera ko ibihe byaguhindura. Ariko ntugahindurwe n'ibihe. Imana ishimwe. Aba bagabo barakomera, bajyana mu muriro barakomera, ngo ariko umwami Imana basanga mu muriro, ngo atambagiramo, ngo Nebukadinezari abanza aragenda aricara, ngo amaze kumva agaruye akayaga nk'umwami, aratekereza ko ariko hari abagabo najugunye mu muriro, reka njye kureba uburyo bakongotse. Ashingiye ku muriro yari yawucanye, ngo araza ararunguruka akireba mu muriro. Imana ishimwe cyane. Agikandagiramo arareba, aritegereza, ubonamo abagabo batatu. Imana ishimwe. Ntabwo yigeze yibuka ba bagabo bateruye bakubiswe n'ibiri by'umuriro bagahita bapfa, ahubwo yaje yibuka ba bandi bavuganye n'Imana, bagakomera ku munsi mubi, bagashikama, bakagumana kwizera, ntibigere bacogora, bakavuga ngo ni ukuri naho ndiho ntanapfa, nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Kubera ko bagize ibyiringiro, byatumye Imana imanuka ibana nabo mu muriro. Ngo arungurutsemo abonamo abagabo batatu n'undi wa kane, ngo ahamagara abatware, abagabo bakiri mu muriro, ahamagara abaguverineri z'intara, abagabo bakiri mu muriro, abahamagara ba meya b'uturere, abagabo bakiri mu muriro, arahamagara ngo nimuze murebe Imana. Arababwira ngo harya mu muriro ntitwajugunyemo abagabo batatu? Abandi bati ariko njyewe ndabonamo wa kane usa n'umwana w'intama w'Imana. Ngo ahita yegera itanura, ahamagara Saduraka, Meshaki na Abedinego. Arababwira ngo yewe Saduraka, Meshaki na Abedinego, bagaragu b'Imana isumba byose, nimusohoke muze hano. Ba bagabo yabonagamo bane, hasohotse batatu yari yajugunyemo, bamugera imbere, ngo abatware barabagira ngo babinukirize, ngo bumva umuriro ntubanukaho. Imana ishimwe cyane. Ngo areba hasi ku musatsi hari icyo wabaye, asanga ntacyo wabaye, asanga uko bakagiyemo niko bakimeze. Imana ishimwe. Haleluya. Ahubwo ibinyure bajugunyanyemo yari yabavuye ku maboko, yeguye hasi, ngo barangije barakomera. Haleluya. Hagikomera ku munsi mubi, hari igihe Imana izaturengera idukure mu muriro duhagazemo. Imana ishimwe. Hari igihe Imana izaturwanira idukura ahakomeye, hari igihe Imana ishimwe. Haleluya. Ntabwo ibintu muri kubyumva, ariko mwabyumva.
twakagombye gukomera ku munsi mubi, ntidutakaze ibyiringiro ngo dutakaze kwizera, ahubwo tuvuge ngo umwami Yesu ankunda ndiki ndi amahoro. Imana ishimwe cyane. Hari Imana iza ikaguteturura ikagukura ahantu hari hakomeye, ukabona intambara nyinshi, ukabona amadeni yakugarije, ariko Imana ikaza ikaguterura muri aya madeni, ikaguha igisubizo byawe byagucanze utekereje ko cyamunara yakugezeho. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Temurira uze kwa Yesu, amakuba yawe uyamubwire, mubwire buhoro ibikuriza, we kugira ubwoba kandi wirira, mubwire buhoro ibikuriza, we kugira ubwoba kandi wirira, mubwire buhoro ibikuriza, we kugira ubwoba kandi wirira. Bwira Yesu byose n'inshuti yawe, ibikubabaza n'ibigutera, arakunda afasha abashavuye, wizere ijambo rye kandi wirira, arakunda afasha abashavuye, wizere ijambo rye kandi wirira, abaremerewe n'ibiruhanya, babwire ko Imana yabaruhura, ubahumurize utumukiza Yesu, amara agahinda none wirira, ubahumurize utumukiza Yesu, amara agahinda none wirira, ubahumurize utumukiza Yesu, amara agahinda none wirira. Abaremerewe n'ibiruhanya nta wundi muntu wabaruhura. Imana ishimwe. Haleluya. Aba ni abiringiye Imana tukivugaho. Imana ishimwe. Kandi turakomeje mu rugendo, ku bayiringiye nimuhumure, bwira Yesu byose ibikuriza, ni inshuti yawe, hageze akamaro umubabaro. Imana ishimwe cyane. Yamaze umubabaro barizwaga n'ibikomere byinshi, yamaze umubabaro bajugunye mu muriro, yamaze umubabaro bamwizeye. Imana ishimwe cyane. Tumva dukomeje mu rugendo ku bamwiringiye, turi ku ijambo rivuga ngo twe guhindurwa n'ibihe. Imana ishimwe cyane. Ku bamwiringiye twe guhindurwa n'ibihe, ku bamukorera twe guhindurwa n'ibihe, ahubwo duhindura ibihe, kuko abo bagabo bahinduye ibihe kandi bakorera Imana uko byari bikwiriye. Imana nishimye. Ni El Shaddai Alpha. Bahinduye ibihe, bahinduye i Babuloni mu bihe byari bikomeye, bahindura abantu baho, baramyibwa ibigirwamana, barabahindura, bakorera Imana, biringira Imana kuko bababonyemo Imana koko nyakuri. Hari igihe ugenda bikakubera, watambuka umuntu wese akakubonamo Imana, wavuga umuntu wese akakubonamo Imana. Imana ishimwe cyane. Iyo ibihe taguhinduye, aho ugeze umuntu wese akubonamo Imana. Imana ishimwe. Ni El Shaddai. Imana ishimwe. Iyo umuntu akureba utambuka wicaye akakubonamo Imana, aza no kugusaba ubufasha ukamuhindura. Imana ishimwe cyane. Twahamagariwe guhindura abantu, ntabwo twahamagariwe kugira ngo duhindurwe. Imana igeze bwira abisirayeli ngo mugende, ariko muzabane, ariko ntimuzase nabo. Ariko ikibazo tubana n'abanyamahanga, twarangiza tugasa nabo. Twe guhindurwa n'ibihe. Imana ishimwe cyane. Twari ku nkuru za Saduraka na Meshaki na Abednego, uburyo batigeze bahindurwa n'ibihe i Babuloni, ahubwo bagahindura ibihe ubwo basohotse mu itanura ry'umuriro, ubwo umwami watumizaga akareba amasura yabo, akareba uburanga bwabo, agasanga ntibigeze batwikwa n'umuriro, bituma atanga itegeko rivuga ngo umuntu wese wo mu mahanga yose. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe. Haravuga ngo muramye Imana ya Saduraka na Meshaki na Abednego, kuko ari Imana ibasha gukiza mwene aka kageni. Nuko yarabonye imbaraga igira, yarabonye ubushobozi Imana ifite, wiyitesha agaciro Imana yacu ifite ubushobozi we. Abagabo bayihaye agaciro, yiha agaciro nawe rero kuri Imana ikurwanira, we guhindurwa n'ibihe. Ariko ikimbabaza ni ukuntu abantu bibagiwe bagahindurwa n'ibihe.
turi ibyitegererezo cyangwa turi inzandiko zisomwa na bose, ariko ikibazo ariko ukabona madamu pasiteri, mama pasiteri, mama bishopu, Imana ishimwe cyane, mama apotre yambaye ubusa, yambaye akamini, yambaye umureba ntamubonamo Imana. Imana ishimwe ni ukuri yahinduwe n'ibi. Uyu bishopu nawe wamureba wabona ari umutambyi utambira Uwiteka. Imana ishimwe yabaye nka bene Eli nibo bagiye ngo bakajya bakora ibyangwa n'Uwiteka, Imana irabarebera baba. Imana ishimwe ariko abatahinduwe nibe ubu bagenda birababera, Imana bareka bishimira, yarebye ababaga birabarebera bishimira, ibonamo abagabo b'abanyamumaro. Imana ishimwe cyane. Nkunda umugabo Daniyeli yigeze agambirira neza mu gice cya mbere ku murongo w'umunani mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, handitse amagambo avuga ngo Daniyeli agambirira kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Imana ishimwe, haleluya. Harakomera ngo baragambirira ngo bageze i Babuloni umwami atanga itegeko ngo mujye kurya by'ibwami, muse nabi bwami, murire ku meza y'umwami. Ariko Daniyeli aritegereza aravuga ati yasha abinaha baramye ibigirwamana, ntabwo dukwiye guhindurwa n'ibihe by'i Babuloni, ahubwo twe dukwiye kubihindura ngo babwire umwami tuhoya mwami, babwire umutwaro w'umurinzi ngo ya, ahubwo twebwe ujye uduha amaminwa y'ibishyimbo no kubishyimbo. Imana ishimwe cyane ngo bamaze kuvuga n'amagambo ngo kajya bigamira ngo nyuma y'iminsi 10 ngo uzaturebe ko tuzaba tumeze, uzabona ko dufite itandukaniro, hanyuma nubona tutameze neza uzajya uduha ku byo kurya by'ibwami. Abagabo banze gutakaza amavuta ahubwo bakomera ku Mana yabo, barashikama baravuga ngo nubwo bikwiriye. Aba bagabo, uyu mugabo Daniyeli muzamwitondere, yavukaga ibwami, mu muryango w'ibwami, mu muryango wa Hezekiya w'ibwami, utagira ngo yaragebewe iby'ibwami, yari uwaho. Imana ishimwe cyane. Icya kabiri, uyu mugabo yagombaga gukunda icyubahiro akagiha agaciro, ariko ntigeze agiha agaciro, ahubwo yakomeye ku Mana, aca bugufi, agira umutima uciye bugufi, yanga guhindurwa n'ibihe by'i Babuloni, yanga no kurya ku byo kurya by'i Babuloni, ahubwo ahitamo gukomera ku Mana. Imana ishimwe cyane. Twe guhindurwa n'ibihe. Imana ishimwe. Bankurikiye mwese mu Rwanda no mu mahanga, mwe guhindurwa n'ibihe. Nubwo Imana yavuganye nawe ikakubwira ngo genda ngujyanye imahanga, nubwo ugeze ariko ntuzahindurwe n'ibihe ngo urye ibyo kurya byahuse nabo, ahubwo bahindure. Aho wageze aho imahanga, aho wageze Uganda ho warabahinduye, aho wageze muri Kongo ho warabahinduye, aho wageze muri Canada ho warabahinduye, aho wageze muri Afurika y'Epfo ho warabahinduye, aho wageze muri Amerika ho warabahinduye, mu Bufaransa ho warabahinduye, cyangwa wageze abaho baraguhindura. Sizamenya ko ni Imana yawe, fitanye urubanza n'Imana, yaduhamagariye kuyikorera dushyizemo umwete, twera imbuto. Hari ijambo Yesu yavuze ngo igiti cyose kitera imbuto kizarandurwa. Imana ishimwe. N'igihe kigeze Yesu aje kurandura ibiti bitera imbuto, nicyo gihe kigeze. Imana ishimwe. Twe guhindurwa n'ibihe. Daniyeli umugabo w'umunyabwenge, amen, ahagarara kigabo, arangije arema kandi akora iby'ubutwari. Uyu mugabo ndamukunda cyane kuko ni umunyabwenge, ni umunyabwenge. Imana ishimwe cyane. Yari afite uburyo bwinshi. Ahagaha ngo yabaye muri ibyo byo kunywa baminirwa, atibe ko i Babuloni cyangwa ibwami hari inyama nziza, hari inkoko nziza. Imana ishimwe cyane. Ariko aravuga ngo hoya, ntabwo igihe cyo kujya kurya ibiryo byaho cyari cyagera, ahubwo hari ikindi gihe duhagaze. Kubera iyihe mpamvu? Yari azi ko ari umunyagano, yari azi ko igihugu agiyemo atari ikiwabo, yari azi ko batajya baramya Imana yabo, ariko yumva avuga ngo ngomba kuramya Imana. Aho mu Buhinduri wigeze uramya Imana yo mu ijuru, cyangwa nawe usigaye uramya ibigirwamana byaho? Iyo mu Bushinwa uri aho ubaha Imana yo mu ijuru? Aho muri Kigali waje uri kubaha Imana yo mu ijuru? Cyangwa ibihe byaraguhinduye, wageze mu mujyi uhindurwa n'ibihe, nawe uvuga ati ngomba kuba umunyamujyi? Oya, ntabwo ibyo bizakujyana mu bwami bwo mu ijuru. Uramenya utabura igihembo nyamukuru. Daniyeli arakomera ngo bamugamba ngo nyuma y'iminsi 10 ishize baje kumumurika basanga Daniyeli ngo arabyibushye na bagenzi bameze neza, ngo arangije arakomera ngo arareba avuga ati abantu bari bivuze ngo Imana yashyize ibirungo mu maminwa barabyibuha. Iwacu mu Rwanda tuzi ko amaminwa y'ibishyimbo ari ay'ihene, ariko abagabo baremeye baravuga ati nubwo twabazo nta kibazo, ikizima nuko dukomeye ku Mana. Ntabwo bigeze bita kuko bavuka ibwami mu miryango y'abami, ahubwo bayitaye ku Mana yabo. Imana ishimwe cyane. Icyama nawe ukisobanukiwe, aho urisobanukiwe wumva ushaka gukorera Imana koko by'ukuri, hanyuma ukayiringira ukayikorera, ntuhindurwe n'ibihe.
igihe cya none kiri guhindura abantu benshi, igihe cya none kiri guhindura abaririmbyi, igihe cya none kiri guhindura abapasiteri, igihe cya none kiri guhindura abashumba. Igihe duhagazemo nicyo gitumye muri guhindurwa n'ibihe. Mbese ko igihe kigeze cy'isarura izasanga umeze utyo, aho yagusize ntizagusanga. Wageze i Kanani uribagirwa, aho yagusize ibihe ntibyaguhinduye. Ibihe byaguhinduriye imyambarire kandi wagombaga guhindura busanze. Hari igihe Imana yageze ihamagara Hoseya, iramubwira ngo Hoseya, wahaguruka ugende ujye mu murwa urebe maraya yitwa Gomeri, uyicure uyigire umugore. Hoseya yumvira Imana, baragenda azana maraya, Abisiraheli bose baraza. Ijambo ry'ukuri ngo Hoseya mu gice cyawe cya mbere ngo aragenda ashaka maraya, ngo Abisiraheli baraza ati niki uri ko Hoseya we, ibi ni ibiki wakoze ko mu bwoko bw'iwacu? Ni iki gitumye ko abayuda twebwe tutajya dushaka abagore bameze gutya b'abamaraya? Ngo Hoseya arababwira ngo umva ijambo ry'Uwiteka uko rivuze, uku nguku uri mubona Abisiraheli, uku nguku uri mubona maraya Gomeri, niko n'Abisiraheli mumeze. Ngo umugore yajya amureba, yareba n'amara agasanga yambaye imponore. Cyatumye Imana ibwira Hoseya gushakira maraya kwari ukugira ngo yereke Abisiraheli uko basa, yereke abagore b'Abisiraheli bitandukanyije basa n'abamaraya. Kubera iki? Bari bahinduye imyitwarire. Imana ishimwe cyane. Mu gihe kiragera ngo maraya ngo irongera yisubira mu buraya, isubira mu muhanda. Imana avuga ngo Hoseya asubire ajye gukira maraya. Uko niko nzacyura itorero. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndumva afashijwe. Twe guhindurwa n'ibihe. Imana ishimwe cyane. Daniyeli arakomera. Hari aho Daniyeli amaze kugera ibwami, amaze gukomera, amaze kuba umutware ukomeye, kuko abami baratambutse. Ahasuwerusi aramwimika, Kura aramwimika, ngo agira umugisha, ngo agira igikundiro, aba n'umutware ukomeye. Ariko ntiyabyitaho, akomeza gukomera ku Mana. Ngo hari igihe inshuti ze zamuteza umutego. Abo bakoranaga abo yari yagize abatware, ngo babona Daniyeli aratona cyane. Abantu bakoreye Imana bajya batona ku Mana, bagatona no ku bantu kuko Imana yabatonesheje. Iyo ukoreye Imana neza iragutonesha, ikagusiga, ikakunegereza, ikaguha guhumura, ugahumurira abakomeye, ugahumurira n'aboroheje. Imana ishimwe, Imana ikakureba ikishima. We niki kiri kugutera guhindurwa n'ibihe? Waretse ariko Imana ikakwishimira. Hari abantu Imana yabwiye ngo izabazamura, ahubwo bo bashaka kwizamura. Twarimo dusenga ahantu rimwe Imana yababwira ngo nabahaye imijumbajumba mugira ngo ni ibijumba. Abantu bari kurya ku mijumbajumba. Harimo abantu badasobanukiye imijumbajumba, ni ya migozi bakuraho ibijumba. Noneho harimo utuntu dutoya tw'utujumba dutoya turandaranda, nitwo mijumbajumba. Mwene utwo batugaburira ingurube n'amatungo cyangwa se ihene, hanyuma ibijumba nibyo bitekwa. Noneho abantu bageze ku mijumbajumba bagira ngo bejeje ibijumba, kumbi ntabwo baragera aho Imana ishaka. Imana ishimwe. Haleluya. Dukwiye kugera aho Imana ishaka, dukwiye kugera, sinzi ukuntu nabivuga, dukwiye guhagarara kigabo, ntiduhindurwe n'iminsi n'ibihe. Ariko Imana ishimwe. We guhindurwa n'iminsi n'ibihe, mbere gato hari amakara, hari icyo Imana iri kugutegurira. Wowe wiringiye Imana nubwo uri mu ntambara, nubwo uri mu ukanga guhindurwa n'ibihe, izagutabara, izakurwanirira, izagutabara mu maso y'abagupinga. Imana ishimwe cyane. Nubwo uri mu kigeragezo ukabona indwara irakurembeje, izagukiza iyo ndwara kuko wayiringiye ukayikorera, kuko utigeze uhindurwa n'ibihe. Ni Imana yavuganye nawe, nimba yaravuze ko izagukiza, izagukiza, ntabwo izakubeshya. Imana ishimwe. Twe guhindurwa n'ibihe. Igihe tugezemo si icyo guhindurwa n'ibihe. Imana ishimwe. Igihe tugezemo nicyo gukorera Imana, tugahamya Imana, tukayiringira. Ngo Daniyeli bene se abatware bagenzi be baramugambanira, ngo bamutega itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ryavugaga ngo ntihagire indi Mana n'imwe muramya keretse kuramya umwami. Bivuze ngo icyo muzakena cyose muzakibaza ibwami, kuko ibwami nta kintu kijya kihabura. Nubwo inzara yatera ibwami ntihabura ibyo kurya, nubwo byakomera ibwami nta kihabura. Imana ishimwe cyane. Muzakomeze inkuru zo mu gihe cyo kwa Ahabu, ubwo rero yahagurukaga akajya kuvuma imvura imyaka 3 igashira itari kugwa. Ibwami ntabwo higeze habura ibyo kurya, ibwami ntihajya habura ibyo kurya. Ubu baravuga ngo ikintu cyose muzajya mukenera muzajya mukibaza. Ngo Daniyeli arabireba aravuga ngo hoya, atitaye ko ari umutware, atitaye icyubahiro afite, atitaye ku mafaranga afite, atitaye n'ahantu
umwana avuka aravuga ngo hoyange ngomba kubaha Imana yo mu ijuru, ngo ahitamo kujya asenga 3 ku munsi. Biratubwira ngo akingura amadirishya ayerekeza i Yerusalemu. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ngo amaze kwerekeza i Yerusalemu, ngo arangije, haleluya, ngo amaze kwerekeza i Yerusalemu, ngo akajya asenga 3 ku munsi, ngo abamuregaga babona icyo bamurega, ngo baragenda babwira umwami ati mwami, wa mugabo Daniyeli nishe itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi. ngo umwami arabanza barakarira, ngo ariko buke barongera baraterana, ngo baza ubwa kabiri, ngo basanga Daniyeli, ngo baramubwira ngo Daniyeli, uzi ko ari kuramya Imana, none ko itegeko rivuga ko ryame ntirihindurwa. Imana ishimwe, itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ntabwo rihindurwa, muvandi ntabwo rihindurwa, itegeko ry'Abamedi ntabwo rihindurwa. Bivuze ngo Daniyeli agomba kujugunywa mu rwobo rw'intare. Amategeko n'amatangazo aratangwa ko Daniyeli yishe itegeko, agomba kujugunywa mu rwobo rw'intare. Kubera iki? Bamuteza umutego, ariko akomeza kwiringira Imana yo mu ijuru, yanga guhindurwa n'ibihe. Imana ishimwe cyane. Icyo gihe Imana bishobora kuba yararebaga ikabona i Babuloni abantu baho baracaramye ibigirwamana, ntibagikomeje kwizera Imana. Iravuga ngo reka nongere nkore ikimenyetso kigaragaza ko Imana igihari, reka nkoreshe Daniyeli. Daniyeli nawe ahagarara kigaba, namubonye nk'umuntu w'umunyamumaro. Imana hari igihe kureka kubona nk'umunyamumaro, ikomeza Daniyeli. Daniyeli arakomera, ahagarara ku Mana, yikomeraho, arashikama. Imana ishimwe cyane. Naho nagusabaga ngo nushikame ku Mana, Imana ikurebe mu nyumuro, ikubonemo umuntu Imana ikwiye gukoresha hakomeye kugira ngo ihindure abantu. None ni cyo kimenyetso iri gukoresha kugira ngo Imana ihindure abantu, ubwoko bwabo buhinduke, kugira ngo zose zibone ubugingo. Imana ishimwe cyane, birakomeye, ariko birakwiye kukwiye guhamya, ukanahamya Imana wamenye, ukayikorera uko wayimenye, ukayivuga uko wayibonye. Imana ishimwe cyane, ukamamaza ubutumwa uko buhawe, ntuhindurwe n'ibihe. Daniyeli arakomera, ngo intare barazisonjesha ngo zimara iminsi zitarya. Imana ishimwe cyane, ngo batuma kuri Daniyeli, ngo bamujugunye mu rwobo rw'intare. Imana ishimwe cyane. Marayika w'Umwami Imana irebye ukuntu Daniyeli yamaramaje, iravuga ngo noneho Daniyeli ngiye kumuha agaciro mu isi hose, izina rye ryandikwe rimenyekane, kubera ko akoze ikintu cy'ubutwari, kubera ko abaye umuntu ukomeye, yemeye kujya kuribwa n'intare. Imana ishimwe, ngo Daniyeli arangije, haleluya, Imana ishimwe. Ngo marayika w'Umwami Imana garamanuka ahagarara mu ntare, arazibwira ngo mwantare mwe, arazibwira ngo mwantare mwe. Imana ishimwe cyane. Muramenye muri uyu mwobo hagiye kuzamo umukozi wanjye, kandi uyu mwobo uko umukozi wanjye agiye kuza, muramenye ntimumukoreho. Ntabwo mubyumva neza, ngo intare ziramenya, ngo zimenya amakuru y'uko hagiye kuza umukozi w'Imana witwa Daniyeli, agiye kuza akazisanga mu rwobo. Irazibwira ngo mwana mwe mumuriye ntiyabahaza, atahubwo mwitonde nzabagaburira ejo. Imana ishimwe, ngo barahagarara baratinyuka, ngo zirahagarara zirema, ziravuga ngo ntabwo dukora ku mukozi w'Imana n'ubwo inzara itwishe we. Imana ishimwe cyane. Ngo Daniyeli bamujugunyemo, ngo zihita zisasa umugara ziramwakira, zivuga ngo umugaragu w'Uwiteka Daniyeli ntabwo ukwiye kwicwa n'imbeho, kubera ko marayika yamanutse. Biratubwira ngo n'umwami yaramukundaga, ariko itegeko ryazibiye umwami rituma amujugunya mu rwobo rw'intare, kandi yaramukundaga. Ngo ariko amubera amaso aramusengera, ngo arara adasinziriye. Ngo abamucurangiraga bagati mubyihorere, abamugemaga bagati musisindya, ariko ndumva mbabajwe na Daniyeli. Aravuga ati ariko nshaka kubona Imana ya Daniyeli, ndayizi. Yambwiye ngo Daniyeli wowe ntunzi w'ubutwari, ntunzi Imana iri bubane nawe mu ntare, nubwo njye utabanye nawe. Umuntu ni umuntu, nubwo tutabanye, nubwo ntabashije kukurokora, ariko nzi ko Imana wiringiye nabonye nakoreye urubuto umwami, niziho ubushobozi n'ubutwari, ndabizi ni ukuboko mu menyo y'intare. Imana ishimwe cyane, haleluya. Imana ishimwe, ndi bukurokore mu menyo y'intare. Iravuga ngo uko byagenda kose, ayiwewe Imana ishimwe, ndakurokora. Imana ishimwe cyane. Hari intare zikwasamiye, ariko izakurokora. Imana ishimwe cyane. Ngo Daniyeli rija, Imana ishimwe cyane. Daniyeli yari yakoze ku mutima w'Imana, inama mu ijuru iraterana, yohereza marayika wayo mu mwobo w'intare. Ngo intare ziramwakira, ziramusasira, ziramusigura we. Ngo Daniyeli ararama, zamufunze, ziramubwira ngo ni ukuri, ariko marayika yari yasezeranyije intare ngo ejo nzabagaburira sha, ntimugire ubwoba, nzabaha ibiryo bitubutse. Ngo
ngo umwami mu gitondo kare mu musesa aribambura ngo ahita agenda ku mwene ati yewe Daniyeli mugaragu w'Uwiteka w'Imana isumba byose. Undi ati karame kubera ko Imana yakurinze karame mbese intare ntacyo zabashije kugutwara Imana yagukijije. Ati nukuri ntacyo nacumiye ku mwami nta nicyo nacumiye ku Mana yanjye. Imana yategetse intare zibumba imirimo yazo. Umwami tunukuri menye neza ko usenga Imana mu ijuru ariko bari abagabo banza batarisobanukirwa bahamagara banza zo zitabarya. Izo ntare zakutse amenyo ntabwo zishobora kubarya we. Barishimwe haleluya ngo ahita batumiza aho bari hose baraza arababwira ngo muzi n'ibindi wa mugabo ko izi ntare zakutse amenyo ntabwo zamurya bamukuramo arazamuka aravuga ati sha izi ntare zakutse amenyo munzanira abagore baba bantu bagambaniye Daniyeli nabo mubigize nabo ntabwo ziri bubarye. Birashoboka izi ntare n'izikiryana zakutse amenyo ngo babateruriramo ngo babajugunyamo ngo intare zibasamira hejuru batari bagira amazi zirabakocagura ngo arangije ahita yandika ijambo rikomeye cyane. Umwami aravuga ati none iyo mu mana zose nabonye iyi ngiyi irarenze ni Karuhura irashoboye ni Nyiribihe ni El Shaddai ni Alpha na Omega ni Imana ihambaye Imana ishimwe cyane mu isi no mu ijuru mujye muyubararira nta yindi Mana imeze nk'iyo. Nabonye ibigirwamana mbona n'abapfumu ariko nta Mana imeze nk'Imana yo mu ijuru kubayiringiye no kubayikoreye. Mbonye umugabo wamenye Imana Imana iravuga Imana ishobora kukwamamaza ikagutambutsa ahantu abantu batari kuzagutambutsa. Imana ishimwe. Imana irivugira we nta muntu wishakira inzira ahubwo Imana imushakira inzira. Ku gice cya 6 ku murongo 26 ngo umwami yumvise Imana ishimwe cyane. Umwami Dariyo ngo ahera ko yandikira abantu igice cya 6 ku murongo 26 ngo umwami Dariyo ahera ko yandikira abantu b'ubwoko b'amoko yose y'indimi zitari zimwe batuye mu isi yose ati amahoro agwire muri mwe shyizeho itegeko ngo abantu bo mu butware bwose bwo mu gihugu cyanjye bajye bubaha Imana ya Daniyeli bahindure imishyitsi imbere yayo kuko ariyo Mana nzima ihoraho iteka ryose. Ubwami bwayo ntibuzashira ubwami bwayo ntibuzarimburwa ubwami bwayo ntibuzarimburwa kandi ubutegetsi bwayo buzageza ku mperuka. Iyo ikora igakiza ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi kandi niwe yakijije Daniyeli inzara z'intare. Ngo Daniyeli asoze urumva igiti umwamare Imana avuga iyi niyo Mana bituma yandika izindi nzandiko aravuga ngo izi Mana zanyu musenga shamwe abanyamahanga ntabwo ari Imana. Izi za Dagoni ntabwo ari Imana, izi za Bayali ntabwo ari Imana. Nimba mwari mwiringiye n'abapfumu nabo ntabwo ari Imana ahubwo mwiringira Imana yo mu ijuru kuko mbonye iri ikora imirimo n'ibitangaza. Yategetse intare ntizirye Daniyeli mu rwobo akana nazo ntizimurye ntashyira mu bandi bantu zikabarya. Iyi si Imana yategetse intare ntizivuge. Ngo ahita avuga ngo mujye muramya Imana Saduraka na Meshaki na Abedenego. Aravuga ngo none aho nzabona ikigirwamana aho nzabona igishushanyo nzabarimburana nabyo kubera iki? Kuko Imana yo mu ijuru niyo Daniyeli akorera namwe muzaba ariyo mukorera kuko menye ko ari Imana ikiza. Imana ishimwe cyane. Reka Daniyeli niyo ikora igakiza ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi kandi yakijije Daniyeli inzara z'iki. Imana ishimwe. Aha Daniyeli yahagaze i Babuloni ahindura ibihe nubwo yaciye mu ntambara ariko yahinduye ibihe ahindura n'abantu baho bava ku bigirwamana bakorera Imana yo mu ijuru. Noneho ahantu Imana yaguhagaritse uri guhindura ibihe ngo nawe Imana ikurwanire urimo urahindura ibihe. Imana ishimwe. Muvana uri guhindura ibihe mwene data nkunda uri guhindura ibihe muhanuzi aho Imana gukiza uri guhindura abantu uri guhindura umusozi Imana gukizaho cyangwa ibihe birimo biraguhindura. Aho Imana yagukuye mu cyari wanikuzana mu mujyi wa Kigali aho warahageze uhindura abantu cyangwa bari kuguhindura umujyi wa Kigali kuguhindura. Aho Imana yagukuye mu gihugu cy'u Rwanda kujyana mu mahanga aho uri guhindura abantu ntabwo Imana yakugize kugira ngo ujye kure kuko ijambo ryarambwiye ngo icyatumye gusiga ikirete ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye. Aho uri kubitunganya
Imana ishimwe. Birakwiye kukwiye gutunganya ibihe ugahindura abaho, we guhindurwa n'iminsi n'ibihe. Ngo ubone abambaye utujipo tugufi nawe wambare, ubone abambara udupantaro tw'uducupa nawe wambare. Ntabwo ibyo bigukwiriye rero umuntu w'Imana Imana yatoranyije. Nubwo ari byiza ariko ntabwo bidukwiye. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Birakwiye ko tuba bugufi bw'Imana, twe guhindurwa n'ibihe, ahubwo twiringira Imana, dukorera Imana dushyizemo umwete, dufite imbaraga mu izina ry'umwami wacu Yesu. Azaturwanirira. Imana ishimwe. Wowe komera, we gucika intege, wambara imbaraga mu gihe nk'iki ngiki kugira ngo we guhindurwa n'ibihe. Ibihe biraje bikomeye birimo bigenda biduhindura, ariko we guhindurwa n'ibihe muvandi. Komera ku Mana, komera ku Mana wamenye yandi yagukuye mu cyaro ikakuzana mu mujyi, ikaguha gakondo mu mujyi wa Kigali. Iwanyu nta nzu wagiraga, ikakwambika imyenda myiza mu mujyi wa Kigali ntayo wagiraga, ukarya ku ifiriti. Kera wararyaga ibijumba sha, gize ikadukura ku bijumba ikaduha kurya ku gafiriti, ku gafiriti kamera yagukuye aho ngaho. Wari utararya amavuta y'igihwagari, none usigaye kuri igihwagari. Ntabwo wakiryaga ku gihwagari, amavuta y'igihwagari ntabwo bwa buto. Imana ishimwe. Ariko Imana uri muri mujyi urahaza, urabanza ujya kuri miti y'ibishyimbo ukongeramo na paka y'amaminwa, ariko ubu Imana yaguhindura amateka, nawe uri kuba neza. None rero ibihe birimo biraguhindura. Wambaraga bodaboda zatotse, urwaye imyate, ugeze i Kigali guhindura amateka, ugira ikirenge nk'icy'abavaburayi, ugenda ku muhanda w'umukara, ariko ibihe biri kuguhindura. Ushaka gusana n'abawe, kandi wari uje kugira ngo uhindure. Imana ishimwe cyane. Haba igihe cya none. Komera, komera ku mwami, wibuke ibihe byaho. Hari igihe Yeremiya n'umuganya Yeremiya yigeze aganya avuga ngo noneho ibihe byaraduhinduye. Imana ishimwe cyane. Haravuga ngo Uwiteka n'iki cyatumye tukaza, havuga ngo harasenga, avuga ngo Mana utwigarurire natwe tuzaba tukugarukiye. Arongera arasenga ngo tugarurire ibihe byacu bya kera. Sha watakaje ibihe biraguhindura, ariko usenga Imana ibwire ngo ngarurire ibihe byanjye bya kera, usubize mu mwanya, nongere ngukorere. Imana ishimwe cyane. Mfite ibyiringiro byo kugukorera, byo gukorera Imana, aho uri mu bushake bwo gukorera Imana. Urumva ufite ishyaka ryo gukorera Imana, ukubaha Imana yo mu ijuru, ukayikorera ku manywa na nijoro, ukagendana nayo, wowe guhindurwa n'ibihe, ukamera nka Daniyeli wahinduye Babuloni, ukamera nka Saturaka na Meshaki na Abedinego bahinduye Babuloni, bagahindurira abantu babo ku Mana. Ihita utekereza abantu batatu bahinduye igihugu cy'ibihugu 127, bagahindura abantu, bakabahindurira gukorera Imana kubera itegeko umwami atenze, kuko abonye ukuboko kwiza kw'Imana. Wowe aho ngaho Imana yagushyize, wari ukwiye kuba uri guhindura abantu kuri Kristo, ariko none reka nkubwire dore ikibabaje. Imana ishimwe. Yaguhamagaye kugira ngo uhindure abantu, wowe ugira ngo iguhamagaye gushaka amafaranga. Imana ishimwe. Haleluya. Yaguhamagaye. Imana ishimwe cyane. Yaraguhamagaye kugira ngo uhindure abantu ku Mana. Barishimwe cyane. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo wa mbere ibice byo 6 ku murongo wa 5 wavuze ngo n'impaka z'abantu bononekaye ubwenge bakamenyamo ukuri, bibwira yuko kubaha Imana ari inzira yo kubona inyama. Bononekaye ubwenge, abantu bo muri no minsi bibwira ko kubaha Imana ariko kubona inyama. Ku murongo wa 6 avuga ngo nyamara icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanyijwe no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi, kuko ari ntacyo tuzabasha kuyivanamo, ariko ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije Imana yabaye. Barishimwe cyane. Ntabwo dukwiye kuba tubarikindamo, ahubwo dukwiye kuba turi gukora icyatumye gutereka ikabwira ngo nkugize umushumba, nkugize umuhanuzi, hagarara uhindurira abantu kuri Kristo kugira ngo Imana nikure kubonemo umumaro. Imana yarishimwe cyane. Tugiye gusoreza kuri iri jambo twasomye n'ubundi riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo wa 2 ku gice cyaho cya mbere
ku gice cyayo cya kabiri ku murongo wa gatatu hari amagambo avuze ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo abe akinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu mikino ntahabwe ikamba keretse arushanijwe nk'uko bitegetswe. Ujye ufatanya nanjye, niko Pawulo yandikiye Timoteyo, ujye ufatanya nanjye imibabaro kugira ngo ugere ku ntego yo guhindura ibihe. Mana ishimwe, ujye ufatanya nanjye aho mpagaze kugira ngo ugere ku ntego yo kugira guhindura. Ujye ufatanya nanjye. Pawulo niko yandikiye Timoteyo, yamubwira ngo komera, wicogotwa n'icamugongo nubwo ibikugerageza ari byinshi, nubwo wicaye hakomeye. Aramubwira ngo komera. Buriya hari n'ijambo yamubwira ngo humura izagutabara. Avuga ngo we kwiringira ubutunzi bw'iyi si, we kwiringira n'abatunzi b'iyi si, ahubwo Imana ishimwe cyane ufatanye nanjye imibabaro. Aramubwira ngo nta waba umusirikare ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo abakinejeje uwamwandikiye igisirikare. Bishatse kuvuga iki? Ngo kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu mikino ntahabwe ikamba keretse arushanijwe nk'uko bigeze. Muri no misiri yahe marushanwa tujye gusenga uri murarushanwa utwe mugenzi ujya mu ijuru. Muri byigeze niba ngo mugenzi uragana mu ijuru ujye utumbira Yesu. Uri murabigenza ute muri no minsi? Uri muritwara ute muri urugendo? Uri murabigenza ute muri urugendo? Mana ishimwe, imigendere n'imitambukire yawe bihagaze gute muri iyi minsi duhagazemo mibi? Uri muritwara gute muri uyu mujyi wa Kigali Imana yakuzanyemo? Aho uri murarushanwa uko byari bitegetswe nk'umusirikare mwiza wa Kristo yahamagaye guhindura abantu, ugahindura ibihe aho kugira ngo Mana ishimwe cyane, aho kugira ngo ibihe biguhindure uri muritwara. Mwene data nshuti y'umusaraba, ndagusabye ngo muhindure ibihe aho kugira ngo biguhindure. Ubu umusirikare mwiza wa Kristo yishimira. Mana ishimwe cyane, umusirikare Imana ireba ko umusirikare mwiza. Mu yandi magambo, ubu umukozi w'Imana nyakuri utararikira indamu, utimika inda, utabona ko agakiza wahawe ari akakubyarira inyungu z'indamu, ahubwo uboneka ugambiriye gukorera Imana ko kuri, kuko Imana ifite uburyo ibigenza ikagutabara ikagukura aho ushaka kwishyira kandi atari Imana yagushyize. Ni ukubera unaniwe. Ariko tujye gusenga Imana, dusaba Imana imbaraga. Imana ishimwe cyane. Hari ibyo Pawulo yandikiye, hari ijambo Pawulo yandikiye Abagalatiya abwira amagambo akomeye nubwo twebwe tutayaha agaciro. Imana ishimwe cyane. Pawulo yandikira Abagalatiya, reka tuyasome amagambo yandikiye Abagalatiya ku bice 6, hanyuma tuze gusenga ku murongo waho wa 11. Ibice 6 ku murongo wa 11 yavuze ngo murebe namwe uburyo mbandikishije inyuguti nini n'ukwanjye kuboko. Abashaka bose kwiha igikundiro ku bw'umubiri nibo babahata gukebwa. Nta yindi mpamvu ibibateye keretse kugira ngo batarenganywa bazize umusaraba wa Kristo. Nabihe by'igikundiro. Imana ishimwe cyane. Ushobora kuvuga sinshaka kurenganywa, ariko abantu bikoreye umusaraba kugira ngo babone ko bagera kugushaka kw'Imana. Hari ahandi hantu baca, ariko abantu ntabwo bashaka kurenganywa. Abo muri ino minsi ntibashaka gukurikira Umwami Yesu nk'uko bitegetswe. Ijambo ryambwa ngo nimba ushaka kunkurikira unkorere. Tugiye gusenga Imana, dusenga Imana, tubwire ngo Umwami Imana yacu, turumva twaraguye dusubira inyuma. Tumaze gusubira inyuma twibagirwa neza yawe, twibagirwa ijambo ryawe. Tugiye gusenga tubwire Imana ngo Mana tugarure mu buntu bwawe no mu mbabazi zawe, kuko iminsi dusatiriye twahinduwe n'ibihe, ntabwo twigeze duhindura ibihe, kandi waraduhamagariye guhindura ibihe. Kadusenga Imana. Mwami Imana yacu, ni wowe uduha imbaraga
abantu baguye bakibagirwa ijambo ryawe, bakakwimura bakimikira igirwamana. Uha imbaraga abantu bawe bananiwe ku gikanani bajya iwabo, bambara nk'imyambaro yabo. Mana duha imbaraga tubashe kugaruka i Kanani, dushyire Yerusalemu udukure Yeriko. Dusabye imbaraga z'umwuka wera kugira ngo tubashe gukomera ku munsi w'uyu. Dusabye imbaraga kugira ngo tubashe guhindura ibihe, kuko ibihe byaraduhinduye, ariko dukeneye izindi mbaraga zishobora gutuma duhindura ibihe. Ngaho duha imbaraga kandi dushoboze abaguye bose babyutse n'abasubiye inyuma babyutse, kubw'ineza n'ubwa izina rya Yesu. Kadusengere n'abarwayi. Iyo tumaze gusenga tuba dufite ibyiringiro. Hari ibintu Yesu yigeze akora bikomeye, yigeze akora ijambo rikomeye. Ubwo aho yageraga yakibwirizaga abantu ubutumwa bwiza, ngo bamara kwizera bamaze kumenya aho baguye, ngo bakihana bagahinduka. Ariko kwizera ngo barangiza akavuga ngo noneho nta kindi gikorera, ntabwo muguye kugwa isari. Agakiza indwara, hari ubwo yahumuraga abahumye, agahagurutsa abaremaye, ibipfamatwi akabizura amatwi, akarokora benshi, akirukana abadayimoni, yangiza akabakiza akabasengera. Kadusengera abarwayi, yamara kubabwira ngo noneho ntabwo mukwiye kugera gutya gusa, akabaha n'ibitunga imibiri. Imana ishimwe cyane. Agatubura duke twaho tugiye gusenga. Mwami Imana yacu, kiza abarwayi, abari kure no hafi, kubiringira ijambo. Ikiganza cyawe nikibakoreho. Ijambo rimwe twahagazemo nuko twasanze ukiza mu buryo butatu. Harimo abagukozeho barakira, harimo abo wakozeho barakira, hari n'aho wategetse barakira. Natwe duhagaze mu butware ku bafite indwara zikomeye. Turasenza abarwaye kanseri bakire, abarwaye diyabete bakire, abarwaye umutwe bakire, abarwaye mu nda bakire, abarwaye ibisazi bakire. Mu izina rya Yesu bahagurukire kongera kugukorera. Abaremaye bahaguruke, wongere usure abapfuye, kuko ibyo byose bikoresha ubutware bwawe. Mwami, iri jambo rizenguruka kuri bose, ribarokora aho bari bari. Kwa muganga ugere ubarokore. Imana ishimwe, mu bitaro bahagurutse, abaheze mu ngo kubera impamvu nabo bakize, abaganga basaze bakabwira ko batakira nabo bakize. Ukuboko kwawe kwiza kuboneke. Urakoze Mwami Yesu. Ngaho komeza kubana buri wese none iteka ryose. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana.